Muyobozi, bwana muyobozi. Umeze ute? Mukomere cyane. Kunyegeka bimeze bite? Mumbabarire. Nari mbyibagiwe yewe. Nagutindiye ariko. Iwanyu nuko muparikaga amagare. None se sinkakuriye? Uri kubura hano inyuma gendo kijyamesha rangura musenyi. Torera ndurara. Nyarutsa kura. Abayobozi bari ingenzi kubumvira. Mabusha si tugeze yose. Ageze kare pe. Mutambeho. Tuvugane ndi hasi. Ari mabusha. Nese moto meze. Meze neza mabusha. Ese wazimye iyi moto? Yari ngiye gukomeza amakara. Oya yizimye tuvugane. Ndakubwira ibiki? Uyizimije none sindakubwira moto iri gusakuza. Nyine nyishura ngende mabuja wanjye. Masa n'amafaranga ufite. Wajya umenya kuri bogari reka. Ninoze ibyo nibyo twavuganye by'ibogari. Ngiye nibyo mubise ngewe. Ujyawe. Uri icyuki mabuja. Uteye nk'ibirayi bya mwaname. Hano rero usanze ndi mu mibare myinshi cyane hano ngaha. Naguhamagaye ariko usa n'umuntu wantindije. Oya hari raporo, hari amadosiye nabyukiyemo niyo mpamvu. Amadosiye uba wabyukiyemo hari abaturage baba basakuje cyane baba baje gutangira amakuru. Hari abaturage basigaye barantesha umutwe mu mudugudu. Niba ariko ndanabifungisha biriya rwose. Uretse kuzamura umunwa muremure kubwire. Wari wantumije? Nagutumijeho rero ikintu nagushakiraga cyane c'ingenzi kinumvikana gifite n'ingenzi n'akamaro n'ikintu cyatugirira iterambere buretse kurukanka. Kwari kugira ngo dupange, urabizi nkunze kugira imishinga myinshi cyane, gutoragura ari amabuye gabaga ari mwira ruhurura, kugenda dutera ibiti hirya no hino mu makampani agiye atandukanye, mu ngomero z'amashanyarazi, urabizi izo mishinga zose zibaga izanje. Urabizi ngeraga amafaranga menshi cyane, ariko ntaco gupfa ubusa kigize gute gihari. Kino nakubwiraga rero ndi gutegura biju yo kwinjiza abakozi mu ntuza muri kampani yanje, abari barimo babaye bakeya kubera ko imishinga ziri kugenda zirongera zirazamuka. Oya nibyo byiza. Nongera abakozi we nagibuze mbagire 99%. Kuba ko nyine abakozi benshi cyane. Ariko nkaba nyine ingegera nzambura nzatekera imitwe zaje gukora nk'iziri gukora kwa Farawo, ntagenda urumeya nzazihera. Ariko bikagaragara ko weho nje nawe ubyihishe inyuma, kuko urabizi kwinjira abakozi iyo ubambuye inzira ya mbere bayobokaga bagiye kuregana kwa mudugudu. Kandi ntanyuze reka kuyamura cyane kubwira. Ngo kugira ngo tubikore nje ndagutera akantu ka buri kwezi nawe nje ndakuha gasururu akabyero. Urabizi ukundaga ibyeri ndabizi cyane. Oya urabizi ibyo ntago ari ibintu. Humura ndabizi ngeze kubona n'ahantu uri kujya ibishabiro rwa ruhu rw'ingurube, naje nabwo ndaguherezaho nta kibazo, naje ndakugurira. Twe tugiye ku kinombe se mu gitondo. Ariko icyo kinombe na wasanga utajaga no kumusura ngo urebe ukuntu bimeze. Shora ntago nkimwizera no mutubuzi. Gute se? Ntese umuntu utambonera umwanya ngo ampekeya, ahubwo buri munsi ngo nagiye ngo ku kinombe ngo kureba abakozi. Ibyo byarananiye. Nose urukona bitari kuvamo. Nshaka ko twibera inshuti. Nje nawe? Yavamo buriya. Yaje ndagutera akantu igihe bazaba baje kukuregera uzabahuguze babwira ati mwewe nta hantu mwakoze ntimwigeze mungeraho muvuga ngo mugiye gukorera kwa mukire mu mudugudu wacu, ubwo rero mwe kunyabiraho mwe kunyasamaho. Ariko rero ikindi kintu twatekereza, urabona turi abayobozi sibyo, kandi nitwe tubayoboye. None buriya kumva ngo abayobozi nabo batekeye imitwe abaturage barabakoresheje banze kubambura, urumva nta kintu kirimo. Wagatusi we wakababiwe nimba nkubwiye ngo nukugira ngo wewe uzamuka uratera imbere. Ni igitekerezo nari ntanze. Ico gitekerezo gihubikiriya rero kiracari wanyu mucaro. Ahuko fata kano gakayi undebere unyandikire wenda. Nyandikira nimero nk'icumi uhera kuri 1 2 3 ubanyandikira ngaho. Bandike hano ku ruhande. Bandike ku ruhande. Ambo. None se ikindi ndi kwibaza, harya ubwo tuzabakoresha noneho nyuma jewe nzabakoresha, ntabwo ari wewe ufite ubushobozi bwo gukoresha abantu. Yavamo buriya Nisuru kubyanga kuramo n'iyi kasi. Ubwo ikuremo parike moto tugiye mu rugo. Ubu databuja nsanzeyo. Kandi wo mujyanye ku kinombe none se surajya kumutwara. Nje nje nyine atega. Ni wowe ajya atega. Ntabwo ari nje nje nyine atega. Nose mbwinyire kugira umwana koko. Njye ndi kugushaka. Urwunshaka urukumva urwunshaka. Aya nje ntabwo birimo. Mabuja ubu mpaye nimero yawe umbipe turabivugana nyine nimugoroba. Nzana phone ngo ni. Oya telefone nasize nyicaginze urambipe ayawe se ufite. Nanjye nayisize. Kawo nyumvira none zubwo ikibazo ni njewe. Nawe ubwo kwikoresha byarakunaniye ngo ushaka kujura kuri. Aha naye ntago nkoraga. Umva rero wowe cunganwa n'ingegeri zaza kukuregena ngo barayambuye gusa nawe uzayibwira ati mva mu maso nanje ntago nigeze nkumenya. Bizaba uzabyiba. Urabizi mu gihe ca Yesu hari abazabara mukono batazabara mukoreye. Ubwo bazaza bagatotagiye bazanye ibirenge ngo mana twara gukoreraga, twasengeraga abarwayi, twahumuraga impumyi, twagaburiraga abashonje, twambikaga ababuze imyambaro, twahengaga imirima z'abaturanyi ntibatwishure, twasaturaga n'inkwi ku bantu bagiye kuburara. Yesu icyo gihe azabasubiza ngo mumve mu maso mwabipfapfa mwe ntabwo nigeze kubamenya. Oya tugomba kumenya n'ubwenge. Ubwo rero aranditse ngo nimubure ubwenge nzagira gute? Azabata. Ndabona n'amasaha y'abakozi gagiye kwegereza rero aho agiye amasaha nababwiye ngo baze ahangaha. Aryo ubwo ufite abakozi bangahe? Mfite abakozi bagira muri 15. 15. Ubwo ikintu kiriho rero wareba ukuntu waba byibuze 20 30. Abo barabaye. Fone yanje nini nayicayinze kandebe kagatuyamo nimero gabo gahari. Mbwira uwa mbere ahubwo mwandike. Uwa mbere. Kibazo ntabwo ari nje. Parika moto tugerane mu rugo. Oya mbabarira. Nyine nguhe nimero hanyuma tugenda. Noneho tuze gupanga. Ngaho parika tujyane. Ariko simbuka uyizane uransanga hano. Ntabwo ndagenda. Ntabwo ndagenda. Simbuka uyizane uransanga hano. Ndagusanga. Simbuka gose ndabanyiri. Ugende. Ntabwo ndagenda. Sawa. Simbuka gose nyaruka. Aswengengerera. Ubu databuja asanze ndi gutiganda rwaru. Ariko mana nyagasani ngo yankunze gakunde bene wanyu. Yes. Allo? Komera cyane mwapa. Muraho. Waje ntago waje wabyihoreye wabisubitse ntago uzaza ubimeze bite mbwira kimwe muri ibyo ngibyo nkubwiye. Waje wenyine mwaje muri babiri. Mwaje mwambaye neza mwaje mwambaye nabi. Okay. Nizere kuri rubura amasegonda makeya kugira ngo ugere aha ngaha mbereke imirimo mujaje murakora. Ngiye kubakurupesha ngiye kubakubuza muzagira ngo neza neza murabayaye. Sawa munyarukirero umunota umwe ni gushika mutari mwankandagira mutari mwangeraho ibirenge byabazanye murabizi biracaje nta nantu byamonkotse murongera mu bibirindure mubisubize mucariye mwari muvuye. C'est Okay. Mubanguke rero nimwe mwari musigaye. Kabanye mu muremure hutireka kubura mpumbana urampurotaho ngaho ntago kiri muri bya bigambo byawe. Kandi uzi utuje umeze neza ukugiye kwinjira mu bapatoro. Sawa. Urarontura Mana we. Oya da. Oya nkunze. Umugabo we bura ntabigira ndi kubona yaje sha atumva ndi kwivugisha agahita avuga ati motari warasaze. Sheri warambiwe. Oya da kanya se mbaye shirira. Ntago narambiwe. Ntabwo ubishaka ko. Oya ndabishaka. Njye navuga ko ngushaka. Uranshaka cyane. Nanje ndahari. Ngaho mbwira akirashyiramo nimero hanyuma ndahita nguhamagara. Uhita ugaruka ndebe. Ndakureba rwose. Njye nabyo byo kukureba akira n'iyi ngiyi. Ariko nta nubwo arunanyishyura. Nyine ndakwishurira mu rugo. Uranyishyurira rero. Uranyishyurira. Ndakwishurira mu rugo. Mbona racari kujwigirira mucari inzira racari kubahumbanyira. Bunatandukanye namwe. Ntago nkimeze nkamwe, ntago nkirarira ibibweja, ntago nkigizo mijiri z'ibijumba, ntago nkigibishayote. Ubu ndi kurya ifiriti n'ifi. Nkiyeguza akabenzi. Urumva amatama ari gutera itoto, meze nk'imishogoro zo mw'iyi minsi. Aho ndi gukandagira bari guhanagura. Aho ndaye bakasasa amafaranga. Nkiseguza umusego gw'inoti za 5. Naho weho urukwiseguza zangobyi wampetsemo kira nazo zashaje, wajya mukisasira ikirago kerose ikindi. Umva ikintu naguhamagariye sha, reka kubura kwibarabuza ngo nubwo suri papa none wanzana ibiki ko natandukanye n'ubunyacaro. Urukugira ngo dukomeza, urukugira ngo dukomezanye kandi narageze mu mujyi. Umva aho reba ukuntu uwo mucecuru wawe wamwabazana nkabaha akazi sha. Mbona racari kujwigirira mucari inzira racari kubahumbanyira. Bunatandukanye namwe. Ntago nkimeze nkamwe, ntago nkirarira ibibweja, ntago nkigizo mijiri z'ibijumba, ntago nkigibishayote. Ubu ndi kurya ifiriti n'ifi. Nkiyeguza akabenzi. Urumva amatama ari gutera itoto, meze nk'imishogoro zo mw'iyi minsi. Aho ndi gukandagira bari guhanagura. Aho ndaye bakasasa amafaranga. Nkiseguza umusego gw'inoti za 5. Naho weho urukwiseguza zangobyi wampetsemo kira nazo zashaje, wajya mukisasira ikirago kerose ikindi. Umva ikintu naguhamagariye sha, reka kubura kwibarabuza ngo nubwo suri papa none wanzana ibiki ko natandukanye n'ubunyacaro. Urukugira ngo dukomeza, urukugira ngo dukomezanye kandi narageze mu mujyi. Umva aho reba ukuntu uwo mucecuru wawe wamwabazana nkabaha akazi sha. Hajya ngo umugabo wabimeze bite nose ntago wamwe. Se umutwara? Ndamutwara ko ntago tuganira. None se wamusize ntuhaze? Rero wowe uze tuganire neza. Manzi umbwire unshaka kuyihe gahunda ngo nande nze ndi tayari. Kubomora. Kubomora kandi ko kubomora. Nibyo nakubwiraga rero reba ukuntu wanyaranyarutse. Nsigenda umupatro cyane. Buretse karuvati nyihindurura neza. Ambo umva rero. Ukibesha ukaza wambaye bya bibote byawe birimo agahuyu nibyo biteteye by'umugore wawe biba birimo akajwigiri, ntago turakirana ndabasubiza mu caro. Mugire munyarutse rero mwihute cyane. Kandi muze mwariye hamurabo muje ntago ari kwitetera. Mwihute hari abandi bangezeho dore nabo ndi kubona baje. Sawa. Ahubwo umva se. Niko numvishije ngo ugiye kwakuraswa na nyoko ubaha akazi, bareka nkakura mama ko nabo bari mu cyaro nkareba tukareba ko twabaha akazi. Mama na papa bakure baje. Baze tubaha akazi. Ko twasezeranye kwa rukubamburanye ko natwe tuzabambura wangegera. Reka tuwe tubaretse, Namba baze baje mu. Oya bafite akazi. Aha ndabona rero nabandi nabo basa naho bari kuza, reka tubategereze iminota mike. Umva abantu nanditse rero. Aba bantu aba nabiyandikishije. Ndi kubona bamaze kuba 18. Aha. Uwa mbere Nyirakamegeri, wa kabiri Rwubika, gatatu Mugoyi, Oliva, Nyirabukara, Nyiragitariro. Ayarabaye. Zane phone yanje nini hano mu nzu. Umupatro wasanga arangiza ndakurahira. Nyandike neza. Oya najya ndigize da nibwo byananira nangwa Viagara ariko nje nkagerageza. Icyambere nuko kubomara ubushoboye. Umugabo wanjye byaramunaniye. Nta kibazo. Ahubwo ni wewe wanjye. Sawa. Ubwo sawa. Ugiye kugeza moto uyijyanye uhita ugaruka. Ndahita ngaruka. Tubomorane. Turabomora. Kandi ko kubomorana. Kamanze nirebera. Aya masore gashobora kubomora. Ko umupaturo da byo kubomora ntanabishobora. Urumabuje nka ruriya rugahita runyifuza njewe. Ndi umujene sha ndahita ndubomora nze nkate ngenda mu minota 3 ndaba ntagaruka ndahita ngaruka ndahita mbereka. Wambaye gutyo ubwo ntajya kuwutumira. Waba ufite umugabo mwiza bihaha utagira umuryamo. Sashari uri mu biki? Sashari uri mu biki? Nyine sinari mvuye ku muhanda mbonye uri hano. Muzima nurabyuka mu gitondo kare kare nahoze mbigusubiriramo akagenda akazaga amasaha izuba ryarenze yagera itari ryarasa. Ese najya nicara mu rugo ndi gukora iki? Ko nzi ko wavuye mu rugo nzi ko wambaye neza urukumbwira ngo ugiye wambaye wikwije n'ibitenge. Ese nambaye. Ntaba ndi kubona uje wambaye impenure bimeze bite? Niyo nagiye nambaye. Ubwo nanje nicare mvuze ngo mfite umugore mwiza rwose utanshinyira. Reba ndeba wambonye ariko. Nambaye neza. Nuko ugenda gurukwenurira ku bandi ngo bameze neza ngo meze neza ngo bakure. Wewe nkunda. Bana imbere si. Nese wabaye iki? Hazamenya amakuru ko ngiraga ngo ngiye gupagasira. Buretse mvano izo njaba zawe. Nkamenya amakuru yuko njaka kugupagasiriza ngasanga abandi bari kuza kukubomora. None niba utabishoboye. Ijambo uvuze warisubiramo. Ntaryo pe, ntaryo mvuze. Nimba ntashoboye iki? Ntago unyitaho buri mu kazi wagiye nanjye rero irunguri kanyica. Uragira ngo gutera imbere ni ukwanika amenyo. Gutera imbere ni ukuryama mu buriri. Nanitse amenyo. Wanshatse se ngo nzane mbururabo mu rugo? Cyo wanshatse ngo mbe umugore wawe. Azamenya amakuru nkabona ingegeri iri kuzi kukubebeta inyuma nimutajana nzayica igihanga. Moto se ya? Va mu maso ngo ujye mu rugo, genda mu rugo, genda mu rugo. Nyine tujye mu rugo. Genda mu rugo ndaje. Iminota ingahe? Ukajura nsubirisha. Nyine iminota ingahe? Genda mu rugo ndaje. Ari nje nawe mutware neza. Uratinda ndajya kumureba. Kugira ngo uricaye urugutekereze ibyaguteza imbere, urugushaka ibyakugeza imbere heza, ngo urifashe ngo uzanye umugore w'ingegera, urukumupagasiriza washushe ico yacabize, ari kugenda akaja kuguca inyuma ku muntu utaramana 5000. Kumubomora gusa akamugaramira akigendera. Wasanga n'amafaranga ganjeho gashiragamaga kugira ngo amubomore. Nanje ndango nazanye madamu. Buriya gahunda utu turima twanje twose n'imitungo zose mfite nazishira ku isoko ngasiga ngihombanyije wenda nanje bakandunangira. Kiranga ari gupagasiriza abantu kwemera agateka imitwe akabesha abakozi nta nabahembe kugira ngo kibeho kibe kizima. Ubu kirikonesha umutwe aje n'abakozi nibantesha umutwe ubwo nza ewewe. Mpamagare papa. Ego shapa. Ndakumva mbwira reka kubura ibarabuzwa ibyo bigambo twabisize iyo hirya cyane. None se ahubwo twari twagerayo. Kari ufite telefone se kari ugomba kubahamagara akamenya aho ageze. Ariko yambwiye ngo turebe nko kuntuze kuri kaburimbo. Okay. Ese kuri kaburimbo ntitwaharenze. None se yavuze ngo duhita tureba nk'uko kuko kakase ngo tumanuke. None se ko yatubwiye ngo turebe iryo turabona inzu y'etaje. Uretse mubare telefone etaje hari telefonasiyo. Ubundi ubwiye uri kureba wazaje urongeza hakabona. Itoroshi bayicaniraga he? Mbese guhamagara n'itoroshi birahurira he? Ariko nawe menya warazazamye no mu bwonko. Uretse. Uru runtu wambaye runararemeye ariko. Alo! None si wowe igihe wambwiriye? Amahane. None igihe wambwiriye ngo tuze. None si wenda twari tubimenye. Rezo urabona uri kwikunguta imbere y'umuyobozi. None se nimba uri kunyumva. Cyanyuko naco ntaco uri kumva. Vuga. Abayobozi ni bande? Umuyobozi ni igifu canje, ni inda yanje. Nigiri kungenza ntamenyera n'ugundi. Alo. Hano ameze nk'ahagize. Okay. Ameze nk'ahagize buretse ariko. Okay. Ako wayikorera. None se ubundi kujana inyundo akubwiye ko agiye kuba. None se zakazi baraduha. Bahamagare nzi ko batinze kuzara. Oya ndabona amasaha ageze, ndabona nabo bari mu nzira. Bakira dore. Ako ndabona nabo baje, N'icyaka kimeze nabi wa muntu. Ni bano se. Bahageze naho ngaho. Okay. Mukomere. Umva ibyo bigutiya birimo nyiramwihene wabanza ukazikuramo. Nta nubwo uziguhenguraga no madi. Twavuye hose wari kuhareba. Twavanye mu rwose turi kuza ntabwo wasizoni. Buretse nkwereke ariko. Ibyo byose wabinyege. Kuhamya ko tugeze mu bayobozi. Udutuna. Ko nawe warabikamwe amaso. Erega nari mpaba w'akazi. Ako wari wamwaye umudenderwa kwa ntuza. Mukomere mwa ego. Twashagura twavuye ubonye ibyino bidakaze. Ariko mana dore amatara no kumanywa agarakaga. Yabwo nabonye cyari riri mu bidodoki. Ego ikidodoki cyo kiri kwaka. Kiri kwaka nk'itoroshi. Se wa mwana ejo. Hano ntago tukiri hehe izo nkweto ndibeshe ikirenge kigahanuka. Ntago murongera kugira gute kubona ibirenge mu byice jano canga ibyo bintu byanyu mwabigandiritse hano kwaga amakaruganda. Harya ngo ubunkonoka narakazi dushaka. Abo kazi nta kuntu wagenda ukakabaruka kaguma. Aha. Akazi tugiye gukora rero dore kateye guca kanditswe guca. Akazi tugiye gukora naka ngaka. Kwikorera amaguru. Kuvuja murava hanga hamunyi makamunyijeho tugiye gukorera ikindi. Unshakire ingata nyine. Papa namupangiye akazi ko kujerame namabuye. Agatoragura n'ibitabano akabimanza hasi tukabona ukuntu twubaka. Uyu ari we mama akazi namupangiye naka ngaka. Nukujara karabye abakozi banje bagiye kurya. Uzo wakarabye abantu udashaka kwikarabya ubundi kwishima. Ambo. Ikintu kiriho rero. Akazi turagatangira mu gitondo saa 1. Yagukira byibagizaga gukinga. Ahumura byibagizaga gukinga none njaje ndahora nkinze no kurangaza bigomba. Kare mwitwaje amanyunda abiri uyaritwaza nibase n'igikombe cyo kujera karabye abantu bagiye kugira gute kurya. Mwabyumvishe? Wabyumvishe? Ariko banyaga ko torisco. Ubwo se ko ntakiri umubyeyi we? Ambo. Urashaka umubyeyi we? Ubwo rero mureke manze ntakayaga gakiya cyane. Ngushize impumu. Yibagirwaga icamwirukansaga. Ufite impumu. Gukira ni nko gupfa. Gukira ni nko gupfa. Urakenyutse urapfuye urakindutse neza. Urapfuye urashize urabaza uranutse. Akanya upfuye uranutse. Turi kunogosiya wowe. Cyo havuta mwica abantu ugiye kumpfakaza mpagaze. Nako suri kumvura umugongo. Babure rero ubundi mwahagurutse mwagiye mu gitondo kare muzinduka. Kuko ntago ari kwitetura. Kandi nta byo kubakoresha nk'ababyeyi banje no kubakoresha nk'ingegera nk'izindi. Mukora nabi mbambo. Mukora neza mbadukeye. None twakagombye kuza kugukorera. Nababwiye ngo ntuturi kunogosi ibirenge byabazanye muri wenda si waduha akazu nabonye karimo abantu bafite ibibunda by'umukara. Wenda akaba ariho twihengeka. Ubu tugiye kugenda mpaka no mu gacamo. Nta n'itike. Nta n'itike. Ubu iyi nyundo ngiye kwijana nongere nyigarure. Wenda si wayimbikira. Akanya urapfuye uraboza uranutse. Aka kanya apfuye. Tugende tutekurirwa turaboraboranwa. Kami ka muntu ni umutima we. Mugende mwangegera mwe mugende muri kwirukanka cyane. Ariko sindakubwira ngo ushobora kongera. Saa moya rero mwe mugarutse aha ngaha. Zapfa nabi. Wapfuye uhagaze. Bahamagare mwese ko batinze kuzara. Oya ndabona amasaha ageze, ndabona nabo bari mu nzira. Bakira dore. Ariko ndabona nabo baje, ndabona nabo baje. N'icyaka kimeze nabi wa muntu. Hagarara aho, muhagarara imbere. Utonde umurongo hari. Ko twese tuza gushaka amafaranga nta kuntu buri wese yazindutse kugaza. Mugumaho. Wa mbere nyine. Mugumaho ngo. Shaka ko mutonda umurongo. Indara ntago yimukiye aha ngaha. Umenyere. Mwese turabaha akazi mutuze. Mutonde umurongo neza pana guhigikana we. Oya mwese turabaha akazi muhumure. Haguruka wowe, hagarara hari. Haguruka wowe. Hagarara hari imbere. Hagarara, haguruka hari imbere weho. Ubwo araje inyuma yanje. Nahaguruka rero, haguruka. Mwegere inyuma, mwegere inyuma. Ndakundu ndaba ndamutanze yicaye ndimere ngo mwegere inyuma, mwegere inyuma mureke kuyomba cyane. Singegerera uwaziburagura. Ariko se ubu ngora iki? Mwegere inyuma mwangegeramo. Mutondekara mwangegeramo. Mwegere inyuma. Aho muhagarara. Muhagararaho umurongo gumwe. Muhagarara. Mutonde umurongo. Uri bashikaje hasi ntago ndaguhakaza. Mwegere inyuma. Mugumaho. Abareba ari imbere abagufi inyuma. Ndakibazo. Abareba ari imbere. Muje gukora kari. Akazi kabazanye naka ngaka rero. Ni ukwikorera amabuye, ni ugutunda ifumbire, ni ukubagara amajeri, ni ukuhira uburo, gabanya umunwa, ni ugushingirira ibishimbo, ni ukuruna umusenyi hamwe. Boss nje nari ntacyo nakora. Kandi no kukwica nakwica no kukwiba harya yewe date. Barakaduha kana twakabonye nabo twamuhuho. Imirimo ntondoko yahangaha yose mwayisubiramo. Twayisubiramo. Gutera ibishimbo. Gushingirira ibishimbo n'amashu.